Mwanja kwiruka nshuti bakunzi mu TV online uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezweho nanjye Nsengimana Theoneste Metre Kiroha Olivier yabwiye umuseke ko ibintu rukiko rwakoze ubundi bitaba ati twabonye muri systeme barwimuriye kuwa 30/2/2022 sambiri za mu gitondo nta mpamvu nimwe yatumye rwimurwa batubwiye ubundi birya byakozwe ntabwo bibaho Metre mu gusenga yitwa Pieta Van de Westruise usanzwe afite uburenganzira bwo gutunga no gutembera n'imbuda yarashobora agent bahita boherezanya amafaranga bakayabikuza ku bandi ba agent ba mobile money ikaze mu makuru yacu arambuye aho wa mbere tariki ya 27/2/2020 ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ruherereye mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Kibagabaga hari hateganyijwe kubera urubanza kwifungwa n'ifungurwa by'agateganyo ubushinjacyaha buregamo umunyemari Nkubiri Alfred n'intitika Ruranga Egide n'abandi bantu batanu ariko rwasubitswe ni ku nshuro ya kabiri uru rubanza rusubitswe kuko ku nshuro ya mbere hari tariki ya 27/2020 icyo gihe umucamanza akaba yaravuze ko impamvu yo kurusubika ishingiye ku ngingo yuko ababuranyi icyo gihe bari bapimwe COVID-19 bakaba barahise bashyirwa mu kato icyo gihe rwimuriwe kuri uyu wa mbere tariki ya 27/2020 ndetse umucamanza yemeza ko byanze bikunze urubanza ruzaburanishwa abunganira Professor Karuranga Egide icyo gihe bagaragaje ko batishimiye icyemezo cy'umucamanza bavuga ko cyari kuba gikwiye iyo kiba cyafashwe n'ubushinjacyaha kuko ari bwo bubafunze bavugaga ko ubundi iyo ubushinjacyaha buregeye urukiko umufungwa abagomba guhita aburanishwa mu masaha 48 uyu munsi rwongeye gusubikwa abunganira Karuranga Egide na Nkubiri Alfred bavuga ko ibyo kurusubika babimenyeshejwe mu ikoranabuhanga Metre Kiroha Olivier yabwiye umuseke ko ibintu rukiko rwakoze ubundi bitaba ati twabonye muri systeme barwimuriye kuwa 30/2/2020 sambiri za mu gitondo nta mpamvu nimwe yatumye rwimurwa batubwiye ubundi birya byakozwe ntabwo bibaho Metre Murangwa Foste we avuga ko yabonye urubanza rwimurwa gusa nta mpamvu bamumenyesheje yatumye rwimurwa kuri we birya byakozwe ntibyubahiriza uburenganzira bw'uwo yunganira umuvugizi w'ubushinjacyaha Foste Nkusi avuga ko urukiko ari rwo rutumiza ubushinjacyaha kuburana iyo ubushinjacyaha bwamaze kuregera urukiko buba bwabaye umuburanyi nk'abandi bose bavugwa mu rubanza Nkusi yavuze ko kuwa gatatu ubwo urubanza ruzaba ruri kuba abaregwa bazaburana hifashishijwe ya kure cyangwa video conference abaregwa bagera kuri 7 Nkubiri Alfred akurikiranywe icyaha cyo guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano guhisha ibintu byakoreshwa cyangwa byagenewe gukoreshwa icyaha cy'ubuhemu Professor Karuranga Egide we akurikiranywe icyaha cyo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda kamaro gufata icyemezo gishingiye kwitonesha ubucuti urwango cyangwa icyene wabo Twizere Francoise akurikiranywe icyaha cyo gukoresha ibikorwa byerekeranye n'ibiyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo Rugeri Nyangero rawe akurikiranywe icyaha cyo guhimba inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano Wagi wabo Foste akurikiranywe icyaha cyo guhimba cyangwa guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano guhisha ibintu byakoreshejwe cyangwa byagenewe gukoreshwa icyaha Sengiyumva amo akurikiranywe icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano n'icyaha cy'ubuhemu uzaba kiriho Elias akurikiranywe icyaha cyo gukoresha no guhindura cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano guhisha ibintu byakoreshejwe cyangwa byagenewe gukoreshwa icyaha uzaba kiriho Elias akurikiranywe icyaha cyo gukoresha no guhindura cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano guhisha ibintu byakoreshejwe cyangwa byagenewe gukoresha icyaha aba bose bagiye kumara ukwezi kuko hafi ya bose bafashwe mu ntangiriro z'uku kwezi kwa 2020 François Bazize wahoze ari perezida wa Centrafrica agakurwa ku butegetsi n'inyeshyamba mu 2013 aziyamamaza kuyobora iki gihugu mu matora yo mu 2012 kwa gatandatu nibwo byatangajwe ko ashaka kwiyamamaza akongera gutegeka iki gihugu kimaze imyaka myinshi mu ntambara z'imbere mu gihugu Bwana Bazize imyaka 23 yagiye ku butegetsi mu 2013 nyuma ya kudeta nyuma atsindira manda ebyiri mu matora bamwe bavugaga ko yaranzwe n'uburiganya Foste Touadera perezida w'igihugu nubwo bitaremezwa ku mugaragaro biteganyijwe ko nawe azahatana mu matora ngo ategeke manda ya kabiri Centrafrica yoherejwe ingabo mpuzamahanga zo kugarura amahoro kubera intambara z'ubwicanyi bushingiye ku myemerere biharangwa kuva mu 2013 muri uku kwezi umusirikare w'u Rwanda uri mu butumwa bwa ONU muri iki gihugu yishwe arashwe mu mirwano y'inyeshyamba zitwa Eritrea et réclamation et réhabilitation
Olivier Muhire umwarimu mukuru cyangwa prefet des etudes w'ishuri ryisumbuye mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda kuba atazi igihe amashuri azongera gufungurira byamuteye kwiyemeza gutwara abagenzi kuri moto ngo yunganire umugore we kuri ubutagihembwa. Icyorezo cya coronavirus cyagize ingaruka zikomeye ku buzima bw'abantu benshi ku isi, aho benshi babuze aho bakuraga ikibabeshaho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Mu Rwanda abarimu bo mu mashuri yigenga ni bamwe mu bakomerewe n'ubuzima. Kuva mu kwezi kwa gatatu amashuri yose arafunze, abarimu ba leta bakomeza guhembwa kimwe na Olivier Muhire ari ku mugore we wigisha ku ishuri ryigenga ubu ntacyo kibona. Bwana Umuhire agira ati icyemezo cyo guhindura akazi natangiye kugitekerezaho numvise bavuga ko tuzatangira amashuri mu kwezi kwa cyenda, nari umukozi ukorera leta n'ubu ndiwe, ariko madamu yakoreraga privé cyangwa ikigo cyigenga yahagaritse akazi mu kwezi kwa gatatu. Urumva ni jyewe ubazwa ibintu byose, mpita mvuga nti ntabwo ari byiza ko umwana yazarwara nkajya gusaba amafaranga kandi mfite moto, mpita mfata umwanzuro. Muri iki kiganiro yagiranye na BBC Umuhire yakomeje avuga ko aka kazi gatuma yizigamira nibura ibihumbi bitatu ku munsi. Yagize ati ubusanzwe hano mu cyaro ukorera bosi umuverisa cyangwa verisom ibihumbi bitatu ku munsi, moto yanyweye nawe yibariye, nanjye niko nabigenje naravuze nti kuri konti nzajya nizigamira bitatu buri munsi arenzeho nyagumane nyagure essence cyangwa utundi tuntu dufasha mu buzima busanzwe. Abanduye coronavirus mu Rwanda ubu bamaze kurenga igihumbi 800 ni mu gihe mu minsi 10 ishize habonetse abantu hafi 400 bashya banduye icyorezo cya COVID-19. Bwana Umuhire amaze imyaka 10 mu bwarimu avuga ko ari umwuga yavanyemo byinshi adashobora gusimbuza uwo gutwara moto, ko azasubira kwigisha igihe amashuri azafungurira. Ati kuri moto haba risike nyinshi kurusha akazi k'uburezi, nubwo hari ababigoreka bakavuga ngo bahembwa makeya ni makeya ariko araza. Mu Rwanda ntihazwi igihe amashuri azongera gufungurira. Minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente aherutse kuvugira mu Nteko Ishinga Amategeko ko igihe bari bihaye cy'ukwezi kwa cyenda nikigera hazarebwa uko icyorezo cya COVID-19 kizaba gihagaze, bityo hagafatwa umwanzuro. Injango yabaye itungo rya kabiri ryapimwe bagasanga ryaranduye icyorezo cya COVID-19. Abahanga bavuga ko uko bimeze kose iriya njango yanduzwe na bashebuja, bavuga ko kandi iriya njango yarogewe ubu ikaba imeze neza. Iriya njango yabaye itungo rya kabiri ryanduzwe COVID-19 nyuma y'imbwa yanduye iriya virusi ndetse ikayihitana. Iriya njango ni iyo mu Bwongereza naho imbwa yo yari iyo muri Hong Kong. Injango yo mu Bwongereza yanduye iriya virusi ifite imyaka 17 ikaba yarorohewe igasezererwa. Animal and Plant Health Agent biri iway bridge. Kugeza ubu abahanga mu ikwirakwiza ry'icyorezo baremeza ko amatungo yo mu rugo ashobora kwanduza abayoboye COVID-19, ariko ikizwi nuko abantu bo banduza amatungo. Umuganga w'amatungo witwa Christine Midomis avuga ko bidasanzwe ko amatungo yanduye iriya virusi, ariko ngo niyo yanduye agira vuba ugereranyije n'umuntu. Kuri uyu wa mbere tariki ya 27 Nyakanga 2020 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafashe itsinda ry'abasore batandatu bari bamaze iminsi biba amafaranga umubare w'ibanga na simukadi z'aba agenti ba mobile money. Iri tsinda rigizwe na Twagirimana Jean Claude, Manishimwe David, Dusingizimana Felicien, Habineza Jean Claude, Kayisinga Emmanuel na Muhayimana Emmanuel ari nawe muyobozi waryo. Aba bose bakomoka mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye, ariko bakaba bafatiwe mu karere ka Gasa aba umurenge wa Gatsata mu kagari ka Karuruma, akaba ariho bakodeshaga amazu abiri babanaga. Muhayimana Emmanuel avuga ko bamaze amezi arenga abiri biba bakoresheje ubu buryo bwo guhererekanya amafaranga bakoresheje telefone cyangwa mobile money. Akanongeraho ko bajya ku mu agent bakamusaba ko amushyiriramo amafaranga kuri mobile money ye, mu gihe umu agent arimo kubikora umujura ngo yibanda cyane ku kureba no kumenya umubare we wibanga cyangwa password y'umu agent akoresha. Nyuma y'ibyo uyu mujura asaba umu agent kumugurira telefone arimo gukoresha kugira ngo abone uko amwiba ya simukadi yamaze kubonera password. Ubwo rero bagatangira kumvikana ibiciro kugeza ubwo umujura ayifata ngo ayisuzume akuramo bateri yayo. Muri icyo gikorwa nibwo ahinduranya simukadi agashyiramo indi agatwara ya konti ya momo y'umu agent. Aba bajura iyo barangije kwiba konti ya mobile money y'umu agent bahita bohererezanya amafaranga bakayabikuza ku bandi ba agent ba mobile money. Umuvugizi w'umusigire wa RIB Dominique Bahorera yabwitangaza makuru ko
aba bafashwe bari bamaze kwiba aba agent 10 muri ubwo buryo ubu bakaba bafungiye kuri station ya Libya Remera mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hakorwe dossier ishyikirizwe ubushinjacyaha yagize ati turakangurira abatura Rwanda cyane urubyiruko bari mu byaha nk'ibi kubireka Libya ntizihanganira uwo ari we wese uzabifatirwamo kuko azahanwa nk'uko amategeko abiteganya amwe mu mayeri akoreshwa n'aba bajura n'ukwiyitirira abakozi cyangwa se abafatanyabikorwa ba society z'itumanaho gushaka ubushuti ku bantu ku mbuga nkoranyambaga babashukisha impano zitandukanye ariko bakabasaba amafaranga kugira ngo zibagereho no guhamagara abantu babasaba kuboherereza amafaranga bababeshya ko yayobeye kuri konti zabo hari kandi n'abaguhamagara bagusaba umubare w'ibanga bakubwira ko wayobeye kuri telefone yawe iyo utagize amakenga ukawutanga ubutanze konti yawe ya WhatsApp icyo gihe bayikoresha mu kwiba abantu bari muri WhatsApp yawe bababwira ko bagize ikibazo cyihutirwa bakeneye amafaranga bagatanga nimero ye yindi ya telefone yo koherezaho ubufasha bw'amafaranga mu rwego rwo kwirinda ubujura urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libya rusaba abaturarwanda bose kwirinda bakora ibi bikurikira icya mbere ni ukwirinda umuntu mutaziranye uguhamagara akubwira ko yibeshye akakohereza amafaranga kuri telefone yawe agusaba kuyamusubiza icya kabiri ni ukwirinda kandi gukanda ku mubare bakubwira gushyira muri telefone yawe bikagera naho bakubwira gushyiramo umubare wawe w'ibanga kuko bagamije kukwiba amafaranga yawe kuri konti yawe ya mobile money nihagira uguhamagara akubwira ko ari umukozi wa society y'itumanaho akumenyesha ko hari amafaranga yavuye kuri konti yawe ya mobile money akubwira uko wabigenza kugira ngo uyasubizwe ntubikore kuko ategereje ko ushyiramo umubare wawe w'ibanga akakwiba nubona ubutumwa bugufi kuri telefone yawe bukubwira ko hari amafaranga wakiriye ntugire ikindi ukora utarasuzuma koko hari amafaranga yageze kuri konti yawe nubona ubutumwa bugufi kuri telefone yawe bugusaba gukanda 21 nimero ya telefone akadirishya wemeze yes irinde kubikora kugira ngo udahe icyuho ubujura bukoreshwa telefone yawe kwirinda gutanga umubare wawe w'ibanga kuri konti yawe ya WhatsApp ku ari we wese uwugusabye kuko abagamije kuyiba akiba nabo muvugana mu gihe kandi ushidikanya kukwandikiye agusaba amafaranga wamuhamagara kuri nimero uzi asanzwe akoresha ukabimubaza kugira ngo wemeze koko ko ari we cyamunani ni ukwirinda umuntu ugushakaho ubushuti ku mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp cyangwa Facebook akageraho akubwira ko akoherereje impano amafaranga menshi bikageraho agusaba amafaranga ayita ay'ubwikorezi cyangwa ayagasutama kugira ngo iyo mpano ikugereho gira amakenga kuko ashaka kukwiba ushaka kuguha impano nta mafaranga gusaba gutanga kugira ngo ikugereho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libya rurasaba uwo ari we wese ufite amakuru kubakora ubu butekamutwe kwegera ishami rya Libya rimwegereye akamenyesha abagenzacyaha kugira ngo bakurikirane cyangwa agatanga amakuru ku murongo wa Libya utishyurwa ariwo 666. Igipolisi cyo muri Afurika y'Epfo kiri gukora iperereza ku iyicwa ry'abantu babiri bivuga ko bari abajura bateye mu rusengero rwitwa Precia Ministries rwo mu mujyi wa Kentuyo mu ntara ya Gutenge bitwaje imbunda hanyuma bakaraswa n'umukristo wari wagiye gusenga yitwaje kamasotera. Aya makuru avuga ko ejo ku cyumweru abantu batatu bitwaje imbunda bateye mu rusengero rwa Precia Ministries muri Wyanda Park maze batangira kwambura abarimo gusenga. Umwe mu barimo gusenga witwa Pieta Van de Westruize usanzwe afite uburenganzira bwo gutunga no gutembera n'imbunda yarashaba babiri muri abo bagabo barapfa mu gihe umwe yashoboye gutoroka ariko yakomeretse. Nta mukristo n'umwe wakomeretse muri iki gitero. Ikinyamakuru News 24 kivuga ko Bwana de Westruize ari mwene wabo wa nyakwigendera Justi Van de Westruize wabaye umukinnyi w'ikipe y'igihugu w'iteramakofe rugby. Umwunganizi wa Bwana Van de Westruize witwa Ulrich Lux yavuze ko umukiriya wahoze ari umupolisi yarashaka abakekwa nk'abajura ashaka kwitabara. Mu magambo ye yasubiwemo na radiyo yigenga Jacqueline de Femme umuvugizi wa polisi ya Gotenge Matapelo Peters yagize ati hari itangazo twabonye ry'uwo mukristo avuga ko yarashaka abakekwa ko bari abajura kandi bizahagaba arikuriye inzego z'ubucamanza. Ayo makuru avuga ko umupasiteri wo murwo rusengero yakomeretse byoroshye kandi ahise avurirwaho. Amakuru avuga ko kimwe muri aba bajura yatunze imbunda ku mutwe wa pasiteri Erasmus barashaka idahunga akoresheje imodoka yari hanze gusa ngo yari yakomeretse. Umurambo w'umwe
umwana w'umukobwa wari ufite imyaka 15 y'amavuko wabonetse mu murima watwikirijwe ibyatsi bikekwa ko yishwe n'umugabo babanaga mu buryo butemewe wabanje kumutera ibyuma akanamukata intoki kuri iki cyumweru nibwo umurambo wa Dusabe Chantal wabonetse muri uyu mudugudu wa Butimba akagari ka Kawangire mu murenge wa Rukaraho mu karere ka Kayonza wabonetse mu murambo wasanzwe mu murima woroshweho ibyatsi bigaragara ko ari umuntu wawuhahishe umunyamanga shingwa yikorwa mu murenge wa Rukara Nkunzu Rwanda John yabwiye igihe dukeshi inkuru ko hamaze gutabwa muri yombi abantu batatu bara abaturanye ibi mu gihe umugabo wabanaga nuri ya umwana we ukekwaho uruhare muri ubu bwicanyi yabuze yagize ati ni umukobwa yari afite umuntu babana nawe nk'umugabo babanaga mu kantu kakumba ako kana kara akanyeshuri kaza kurivamo rero uwo mugabo babanaga niwe dukeka ko yamwishye icyatugaragarije ko ari we yahisabura twafasha abaturanye batatu Gitifu yakomeje avuga ko umurambo w'uwo mwana wagaragaye mu murima wambaye ubusa hagakekwa ko yagiranye ikibazo n'uwo mugabo babanaga mu buryo butemewe n'amategeko akaba ariwe umwica ati yari yatewe ibyuma intokesha tuzitariho hari icyuma bamuteye mu kanwa ikindi bakimutera mu kwaha bigaragara ko intokeze baziciye yirwanaga twasanze zitariho bamaze kumwica niko kumujyana ahantu mu murima bamworosaho ibyatsi ku buryo atahise aboneka bigaragara ko yishwe nko kuwa gatandatu yakomeje avuga ko bamenye amakuru ko uwo mwana yaretse ishuri yiga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza mu mwaka ushize akaba yari yigeze kubyara umwana gato uyu mugabo ukekwa ngo banabuze amazina ye bwite bitewe n'uko aho yagiye aba hose yiyitaga amazina atandukanye umurambo wa nyakwigendera wabanje kujyanwa mu bitaro bya Gahini ngo ukorerwe isuzuma mbere y'uko ushyingurwa